Duherukana ubwo twari tumaze kwakira inkuru mbi kuri njyewe ko Cynthia wasariye Samuel aje kwa Samu kandi mu mvura y'amahindu. Mbere na mbere reka mbanze mbasaba imbabazi. Uyu munsi mbahaye iminota mike ya cyane kubera ikibazo cy'uburwayi, ngira ngo muri kubyumva ko rwose ijwi ritari gusohoka neza kubera grippe pe. Munyihanganire. Ejo nimba meze neza rwose iminota yanyu nzayibongereraho. Murabizi ko mbakunda cyane, niyo mpamvu rwose nanze kubicisha irungu kandi rwose murakoze kunyihanganira. Ubwo Brigitte adukomereje inkuru atubwira ati: "Nahise nzamura kamera yanjye nuko mbaza Kingsley ni Cynthia aje gukora iki hano." Kingsley ati: "Cynthia yarari mu nzira ataha yanyagiwe. Rero nyine kuko hano ari hafi y'ikigo kandi nyine hari abantu azi kandi yisanzuyeho, ahisemo kuza kugama hano. Ubu ngubu nyine ari muri salo." Ubwo maze nanjye ni arakeka se ko hano ari kwandi. "Hano se ni muri hoteli aho abantu banyagiye bose baza kugama. Icyo ndi kuvuga nuko nubundi yatose yakaba yakomeje kwitahira nubundi. Ubundi se yari gutoha kabiri." Ubwo maze Kingsley ati: "Ibyo bintu rero wibizana hano rwose ndakwinginze. Wowe na Cynthia murabizi yuko muhuje situation imwe cyangwa se muri muri situation imwe." "Ubwo nanjye ni reka. Si imwe bana. Samuel se ko yantumijeho hano ariko akaba yihuruje. Hano se ni muri hoteli. Kandi ikintu ibuke ko nari kwa boyfriend wanjye. Rero mfite uburenganzira buhagije bwo kuza hano igihe nshakiye." Ubwo mpita ndeba Samuel maze mpita mbona arasetse. Ubwo Kingsley yahise avuga ati: "Yego misi, hano niho boyfriend wanjye abawe. Ngiye kubwira Cynthia nawe yoge." Nuko maze Samu amutiza imyenda yambare. Mpita amaguruka ndangije ni: "Kubera iki si imyenda ya Samuel? Iyawe yabaye iki?" Kingsley ati: "Ariko ni best wa Samuel. Kandi ntabwo twamureka ngo akomeze yambare imyenda itose." Nuko nanjye ni: "Ariko bahoze ari inshuti ariko ubu ngubu ntabwo bakiri inshuti. Rero genda umuhi yawe aba ariyo yambara. Ya Samuel uyibagirwe rwose." Mpita amubwira kandi nanarakaye cyane. Ubwo maze Kingsley ati: "Ariko sinano ubwo reka Samuel ngo avuge. Come on Sam, gira ikintu ubivugaho." Ubwo maze Sam ati: "Uyu nguyu ureganiwe bosi hano. Ase ubundi imyenda yawe yabaye iki Kingsley? Waba yari yumuha?" Ubwo mpita amwenyura nanjye. Kingsley ati: "Mwese ndababonye sha muri abana babi." Ahita avuga ati: "N'ubundi Cynthia namuhaye imyenda yanjye kandi nyine murakoze ndababonye tu." Ahita yimyoza. Ubwo nanjye mpita ntera burage ni: "Nimba uruzanye hano rero nibyo ngibyo, ubu ngubu rwose wangije amasegonda 10 y'ubuzima bwawe muri aka kanya." Kingsley maze ahita ndeba nabi. Ubwo maze Samuel ati: "Okay, nawe bireka njye kumureba noneho mbabwira ukuntu bimeze." Ahita haguruka. Nanjye ni: "Ngo iki? Kubera iki se ugiye kumureba?" Samuel ati: "Kubera iki? None se sinshuti yanjye koko Burije?" Ubwo maze Kingsley atabyivanga ati: "Kubera iki se udashaka ko ajya kumureba ubundi Burije? Wafushye." "Nuko nanjye ni ngo nafushye. Kubera iki se ubwo nafuha? Impamvu nuko nakunda kumwegera nta kindi." Nuko maze Kingsley ati: "Nyine reka Samuel aba ariwe wigirayo rero." Ubwo mpita nimyoza ndangije ni: "N'ubundi reka Samuel turajyana." Mpita amaguruka ngo tujyane. Kingsley ati: "Asike kandi Brigi uragafunga mutwe." Nuko maze nanjye ni: "Nibwo se wabimenya?" "Ego ko ngende umufunga mutwe wa danje." Ubwo maze ndebye Samuel ahita aseka. Ubwo Cynthia yari yicaye muri salo rwose atuje, yubitse umutwe muri telefone ye yari afite mu ntoki. Ubwo Sam akimubona yahise amuhamagara ati: "Cynthia." Ahita yegura umutwe aratureba. Ubwo Cynthia aratwitegereza ahera kuri njyewe rwose akurikizaho Samuel. Ubwo Cynthia ati: "Ah yewe, mumbabarire rwose Sam, mumbabarire rwose kuba mbabangamiye, nahita nigendera rwose imvura nimara guhita." Ubwo Samuel ahita amubwirana umutima mwiza ati: "Ah, oya, nta kibazo rwose nushaka kuhagume." Ubwo maze Cynthia ahita amwenyura arangije ati: "Thank you, ni ukuri Sam." Ubwo Cynthia kandi yahise ahindukira arandeba ahita avuga ngo: "Yewe, narindi kwibaza nyiri iyi bage kuko rwose nabonaga nsa naho nyizi. Gusa ntago nari nzi yuko waba uri hano rwose Brigi." Ubwo mitansa rwose n'uwimyoje gake ndangije ni: nanjye rero nanyagiwe nkawe." Nuko Cynthia ahita amwenyura ati: "Okay, birasa nyine nkaho twese turi muri situation imwe hano." Mpita mpindukira ndeba Samuel ndamubwira ni: "Ngiye kuba ndi mu cyumba cyawe rero." Ubwo maze mpita mbasezera mpita ngenda. Ubwo nageze mu cyumba mpita njya ku buriri ndaryama. Nuko Cynthia we yari yashatse uburyo rwose yandakaza ariko yabubuze. Nuko ndiyorosa ndambika umutwe wanjye munsi y'umusego. Nuko numva urusaku rw'imvura rwose ruragabanutse. Ubwo ako kanya nahise nsinzira. Ubwo tugarutse kuri Samuel rero, we yari asigaranye na Cynthia ndetse na Kingsley muri salo. Muri ako kanya Brigitte akijya mu cyumba, Cynthia yahise yimyoza arangije ati: "Asike ndamwanga pe, uriya mukobwa ndamwanga mana yanjye." Nuko maze Kingsley ati: "Uramwanga? Uramwanga ariko twe turamukunda."
Cynthia ahita akaraga amaso ubwo Sam akomeza atubwira ati ubwo nahise mbwira Cynthia ni Brigitte rero ntabwo ari umwana mubi pe Cynthia ati ngo ngwe iki ushatse kuvuga se ko ari umwana mwiza nagende shani nk'umusazi wari wamubona ari gutongana uko nabari marasakuza ubwo maze Sam ati nyine wasanga wari wamurakaje tu ubwo mita mwenyuramo gake maze Cynthia mbona bise bimubabaza cyane arangije ati nani ikiza rwose uriya mukobwa agira habi na kimwe pe ubwo maze Cynthia ahita hagurukana n'umujinya mwinshi King Sarah ahita aseka arangije ati naho se wowe nta cyiza ugira ukaba nta n'ikibi ugira yewe uracanganye pe ubwo mita mureba nabi ndanje ni King Sarah uhambabariye kuko ukarekiraho ngaho ubwo maze Sam ati mu byukuri ntabwo nshaka rwose ko baserera zino saha ubwo nese mbwira Cynthia ni kankubwire rero Cynthia sinzi icyo wangira Brigitte cyangwa se ikintu yaba yaragukoreye gusa nyine tundi ku ruhande rwe kuko we yambwiye nyine icya kwangira urabizi ko ari we watangije bino bintu byose umwita umuntu mubi umugome ngo kandi ngo ngomba kumwirinda rera kwanga kubera ukuntu wamwigaragarije imbere gusa nyine nawe nago nanze kukumva ubundi Brigitte umwangira ikibigeze angaha yakugize ute ubwo maze King Sarah ati ibyo Sam arimo aravuga nibyo Cynthia tubwire n'ukuri Brigitte yagukoreye iki ubundi kubera icyo umwanga bigeza nuko maze Cynthia ahita atubwira arakaye cyane ati nta kintu rwose yankoreye pe nuko mba numva afite bad vibes ibyo rero bituma namukunda habe na gatoya King Sarah ati bad vibes cyangwa ashaka aba wiyumvamo vibes z'ubwoba ubwo Cynthia ati ngo ngwiki vibes z'ubwoba reka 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 kuri amukobwa ngiye nago namutinya barakubeshye King Sarah ati ntabwo mvuga rega kumutinya bya bindi bya pukupaka cyangwa se kurwana ahubwo ndimo ndavuga ufite ubwoba ko azagutwara Sam gusa nyine niba rero bwufite warakererewe kabisa kuko ubu ngubu yaramugutwaye byararangiye King Sarah yabivuga ari marisetsa nuko maze nanjye ni anjyana sanjyana hehe reka reka nahantu nenda kujya King Sarah ahita azunguza umutwe arangije ati ntabwo ari kuri kuvuga ndimo ndashaka kuvuga Sam we kugutwara ndimo ndavuga hano rero Cynthia na Brigitte turabizi ko bose bagukunda gusa nyine Brigitte yaramutanze ubwo maze Cynthia ahita atangira kuburana ati zibaho ngaho se nyine wagi King Sarah yewe njewe ntabwo nkunda Samuel King Sarah ati ukuntu bihakanye harimo akantu kabisa noneho biranigaragaje ko ari byahubwo ubwo Sam mu mutima akomeza atubwira ati Brigitte yigeze kubimbwiraho gusa nyine sinyeka ko Cynthia yaba nkunda pe nahise niruhutsa naje ni King Sarah rero rekiraho ngaho nabwo Cynthia yaba nkunda Cynthia ati yego rata Sam King Sarah yerega nitesha mutwe ubwo najye ni rwose rata Cynthia si turi inshuti rata zisanzwe ngiye rwose urabizi nikundira Brigitte ariko Cynthia we wimubeshyira rwose ntabwo yaba nkunda rero tureke kubivugaho ubwo maze King Sarah ati nubundi rega wuri idaje nta kintu ubuzi ahubwo reka mite nisubira mu cyumba cyanjye nawe Cynthia kandi iyo myenda rwose nushaka kuyitwarire kuko nago nzongera kuyambara ubwo ahita aseka ahita asubira mu cyumba cye mita niruhusa numvisha urugi rwikubiseho maze mita ndeba Cynthia ubwo nese mubwira ni nta kibazo rero King Sarah yagiye kandi nyine umbabarire rwose kubyo avuze byose Cynthia ati it's okay King Sarah rwose angeze mu ijosi pe ubwo arangije ati birasa ariko naho imvura igiye guhita reka mita nitegura kwita nigendera ngo akanya rwose uburi kumwe n'icyana cyawe nakosheri wawe ubwo mita nzunguza umutwe mita mwemera ndanje ni ariko rero nizere yuko utankunda rwose Cynthia sibyo Sam akomeza atubwira tugwe nyivuga gutyo Cynthia yahise yubura umutwe andeba ukuntu arangije ati utaziyemera se shangu wiyumve nyine ubwo utangiye kwizera ibyo King Sarah yamaze kukubwira aka kanya se ubwo nanjye ni oya da nabazaga gusa Cynthia ati kumbaza icyo kibazo rero ni ukunsuzugura pe gusa nyine singukunda ibyo ngibyo bimenye ahita akaraga amaso bimwe by'abakobwa ubwo maze nanjye mita mwenyura ndanjije ni okay ni byiza noneho Cynthia ubwo Cynthia ati ni ibiki uvuze ngo ni byiza ubwo maze nanjye ni nyine kubutankunda ni byiza ndumva nduhutse ubwo Cynthia yahise ndeba arangije ati ushaka kuvuga se ko ndamutse nkukunda byaba ari ububabare kuri wowe nuko maze nanjye ni oya da witangira kwitiranya ibintu rwose Cynthia ntabwo uri pain kandi rwose ubwo narangiza kuvuga Cynthia yahise nca mu ijambo arangije ati wise wumva nyine wishimye tu ha urumva wishimye kubera ko nkubwiye ko ntagukunda hey mbese nyine bisobanuye ko gukundana nanjye byaba ari nko kwiroha mu kiyaga utazi koga sibyo Sam ati ariko uri muritiranya ibintu nuko uri mu byukuri Cynthia yari yarakaye cyane noneho ahari yo ncunga amagambo nari mvuze muri ako kanya ubwo ndanje ni nimba unkunda rero ntabwo ari bibi pe ikindi kandi nta nubwo ari uburibwe gusa nyine icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki nimba unkunda waba uri murangiza igihe cyawe pe kubera ko ngiyewe nkundana na Brigitte kandi sinyeka ko
nshobora kumwanga kubera wowe ntabwo ndi kuvuga nyine ko uri pain cyangwa ibindi ahubwo nyine nuko warubyitiranyije ubwo sente ayitaguruka arangije ati sawa nyine numvishe tu nacyo numvishe ahubwo nyine ndagiye uwo tubana ndabona nyandikiye reka nigendere ubwo nanjye ni sawa naribi tuzasubira ku ishuri sente ati yashua ahita soka akubita urugi cyane rwose bumva ko arakaye ubwo nanjye ni mana yanjye koko Na kinu kibabaza mu buzima kanashingura umutima Nko gukunda n'ukundwe Nko gukunda n'ukundwe Sama komeza tubwira tubwo ngubwo Nahise nsubira mu cyumba Sanga Brigitte rwose yasinziriye yanipfutse umutwe wose ubwo mitankuraho umusego yararyamyeho ahita yiruhutsa asinziriye Samati ubwo nese mwenyura ndamwitegereza cyane rwose kuko nari mwiza mu byukuri isura ye rwose yari ishimishije buri munsi kandi yaranchimishaga nubwo rwose namurebaga buri munsi n'ukuri ntago najyaga mfa kumuhaga pe ati mu byukuri nza kwiga muri ino campus ntago nari mfite igitekerezo ko nzagira girlfriend cyangwa se nzakunda ati nashakaga kwita ku masomo yanjye Nasoza kaminuza maze ngazafasha mama akazi maze kwiga naho iby'abakobwa byo nango byari ibintu byanjye pe yewe nango byari ibindi mu mutwe wabe na gato nari naramenyereye umukozi wanderaga ukuntu yaberaga nserereza mbira ngo sheri wanje Cynthia aje kundeba iyo Cynthia yabagaje mu rugo ubwo nahitaga nibwira kandi inshuti yanjye bisanzwe tutakundana nuko ngahora nibwira ko rwose na mukobwa wankunda uretse Cynthia Samati mu byukuri sinari nzi yuko hari undi mukobwa twavugana ariko Cynthia yamuje n'inshuti ze nuko maze ngajya mbakorera assignments uretse ibyo ngibyo nta kindi kintu twajyaga tuganira nabo bakobwa ubwo munsi umwe Cynthia yaje kumbwira ko hari umururu ukeneye kujya kwiga muri computer science ati mu byukuri nibwo bwa mbere naje guhura na Brigitte yego nyine yari mwiza cyane pe nubwo kandi navuganaga n'abakobwa benshi ariko nago twigiraga rwose tuganira ibiganiro bidasanzwe ariko Brigitte afite uburyo rwose adatuma ibiganiro bishira gusa nyine nubwo nabyerekanaga mu byukuri rwose narabimukundiraga cyane kubera ko afite uburyo adatuma ibiganiro byacu bishira hari ikindi kintu rero namukundiraga nubwo nigeze mbimwereka be na gatoya Brigitte yabaga ari kunonganya kugira ngo nitware neza narabikundaga cyane byari ubwa mbere rwose umuntu yantonganya ariko nukuri biri mu bintu namukundiye byahatari nubwo atabizi ndabyibuka neza umuntu umwambira kankunda mana we n'ubugoryi bwanje bwose rero nange naramukundaga ariko sinari nzi abantu namuhe nabimubwira pe Ariko ibyo byose byarangiye bibaye amateka ubu turi kumwe turishimye gusa kandi ndakeka afite ibibazo bikomeye kuko yambwiye ko yasereye n'umuntu wamureraga Samati mu byukuri ndifuza ko bakiyunga basi gusa nyine byanashoboka ko basereye cyane nubwo rwose nshaka kongera kubona Brigitte aseka cyane kandi yishimye Samati gumura ko kanya Brigitte asinziriye nagiye kumva numva avuze utuntu rwose asinziriye nuko maze mpita nseka Samati mu byukuri Brigitte yari inshuro ya kabiri Yari aryamye hano mu cyumweru kimwe ati sinari nzi yuko rwose iyo uri kumwe na girlfriend wawe biba bishimishije gutya mu mutima ni cyangwa nzamwibwirira ze twibanire we n'ukuri ndabona nangiye gusara pe kuko ntago nari narigeze mera gutya na mbere hose icyo nkundira Brigitte rero nuko akora ibintu adahatiriza avuga ibyo abonye kandi akora ibyo abonye ndetse akanabikorera hano hariho hose mu byukuri sinzatuma hari icyo dupa ngiye na Brigitte Nukuri nabonye umuntu nanjye rwose nkunda mu Nukuri nabonye umumarayika mu buzima bwanjye nkunda kandi nawe akaba nkunda Tugarutse kuri Brigitte rero atubwo nafunguye amaso ndinanura ubwo numva agashyuha ari kose numva urusaku rw'imvura rwagabanutse igitotsi nari naryamanye ewana cyari flex gusa nyine ndumva ameze neza ubu ngubu noneho uburiri bwa Samweli bwo noneho mana we bukora umuti mu mutima ni harari kubundo wazamwe ibino matorara Brigitte ati nahise mbyuka vuba vuba mpita mva mu buriri ubwo umuryango uhita ukinguka ndebye neza mbona ni Sam ubwo Sam akimbana naje ati wa urabyutse se ahita aseka mukuntu ubwo nanjye ni yego ndabyutse nisangahe mpita ndeba mu idirishya Samweli ati sinzi neza gusubanza ari nka saa 12 gutyo ubwo nanjye ni ye ko naryamiriye cyane nuko mpita nseka Samweli ati cyane rwose wabyamiriye Brigitte atugo nahise mbwira Sam ni shanu kuri ndashonje pe mpita ngenda musanga Samweli ati oh ni byiza noneho nari maze no guhisha ibya nijoro ubwo umutima ni wow this is Sam ni umwana mwiza aritonda aratuje noneho
aranateka nukuri nago bibaho pe icyamanwa mu myaka 50 gutyo nkaza abanyimufite rwose andi iruhande ubwo Brigitte ati ubwo nasangiye na Sam na Kingsley y'ibyanijoro Imana ishimwe Cynthia yari yatashye ubwo twarasoje mitafata makayi yanjye yari yanumye rwose mitafata na bag yanjye ubwo ngiye kugenda Sam ahitavuga ati ariko nabishaka wanakwirarira pe ubwo mitatseka naje ni uri shuwa sendare koko Sam ati yego pe rara nukuri ubwo naje niho yasha nabwo byavamo ejo dufite classe rero urumva ko nakererwa kujya mu rugo kuzana imyenda n'ibindi bintu byose ngende nakujya ngo nje ku ishuri nzaba ndara ubutaha reka tuzabona ejo muri classe cyangwa turaza kuvugana kuri telefone ningira mu rugo nuko mita musoma Kingsley yeta sakuza cyane ati aha amaso yanjye rwose nawe yaragowe ibintu akomeza kugenda abone umunsi ku munsi ubwo mita mwimyoza Samuel ati ngo herekeze se ubwo nanjye ni oya ahubwo nyine imyenda yawe nzayigarura ejo kandi wakoze cyane ubwo mita nsoka naragenda Samuel ahita ambwira ati reka reka da nushaka rwose uzayigumane nimba ubishaka ubwo nanjye ni oya pe uzikomeze nk'akana katagira iwabo ureba bino byende ukuntu bingana pe uziko naburiyemo neza neza Sam ahita aseka araje ati okay sawa rero nyine wakoze kuza nuko umutima ni nukuri nakaba ari njye umushimiye pe gusa nyine Samuel wanjye niko yimereye anyway good night ubwo mita nsoka muri ayo macumbi y'abahungu mita yerekeza ku macumbi yacu y'abakobwa Brigitte akomeza atubwira ati ubwo nageze mu rugo nsobanurira Tochi iby'umutaka we nuko ambwira ko nta kibazo rwose maze avuze ku bijyanye n'ibiryo mubwira ko maze gusa bigeze mu gicuku nkasangahe z'ijoro nisanze ndimo narya ubwo ngiye na Samuel kandi twariye turimo turaganira kuri telefone nkuko twari twabisezeranye ubwo nyuma yo kuganira nahise musezera mita nsinzira umunsi wakurikiyeho nageze karasi nzindutse cyane gusa nkuko byari bisanzwe nahuye na Samuel nuko maze karasi igenda yuzura gake gake ubwo narekica ahita yinjira Brigitte ati uwo munsi ntago wari usanzwe kuko hari haje undi mwarimu utari usanzwe atwigisha ubwo numvise abanyeshuri babwirana bati hari umwarimu rero mushyashya waje ugiye gusimbura Mr. Tony wari usanzwe atwigisha ubwo Brigitte akomeza atubwira ati uwo mwarimu mushyashya uko yazaga yegera imbere yacu rwose n'akamwenyu keshi nabonye isura nsa nkaho nyizi pe ubwo uwo mwarimu wari we yari wa mugabo twararanye muri ya hoteli cyagihe muri episode ya mbere ngira ngo munabyibuka abantu twatangiranye no nkuru wa mwarimu naje gukorera gatendo yanze kunyishyura mbere yuko nza kwiga hano ngira ngo murabyibuka uwo mwarimu mushyashya kandi wari uje kutwigisha ni nawe twaryamanye bwa nyuma cyangwa se niwe duheruka kuryamana yitwaga Vensa yahagaze imbere ya karase aramwenyura yitegereza abanyeshuri bari bamuri imbere bose ubwo ahita dusuhuza yishimye ati mwiriwe ubwo maze natwe abanyeshuri turamwikiriza aranje ati ndabona rero mwatunguwe nuko se atari profeseri wanyu Tony uje kubigisha uno munsi rero Mr. Tony wanyu hari utubazo afitanye n'ikigo nabwo azagaruka vuba hangaha rero niyo mpamvu ngiye kuba musimbuye kugeza igihe azagarukira bivuze ko rero ngiye kuba rekica wanyu mushyashya agahe gatoya nizere yuko tuzagendana neza ikindi kandi nitwa Mr. Vensa nuko maze ahita amwenyura Brigitte ati ubwo numvaga umutima wanjye uri gutera cyane kubera ko twari tuziranye kuri byinshi urabizi nawe iyo waryamanye n'umuntu ukuntu bimera ubwo nese ndeba Samuel imbona arimo arareba imbere arimo arakurikira ibyo Vensa arimo aravuga Brigitte ati nariruhukije ndongera ndeba imbere mu mutima ni mana yanjye koko ikibazo cyanjye noneho nari nicaye imbere ubwo Vensa arimo aravuga duhuza amaso turareba na kanya gato maze ahita areba ku ruhande ubwo mu mutima ni buretse gato wasanga atamenye ko ari njyewe we byaba ari byo se buriya ikindi kandi mbonye nta kimenyetso kigaragaza ko ambonye akahita amenya mana we mfasha n'ukuri pe namenye Samuel ahise yambara rinete za ku kanya ubwo karase ihita itangira ubwo Sam ahita ajya muri mudi yo kwiga ba serious cyane naho njyewe ku rundi ruhande numvaga rwose naba nk'inyoni nkahita nigurukira nkava muri iyo karase mu mutima ni kuki koko iyi si itajyima agahenge habe na gatoya koko ubwo karase yarakomeje gusa nyine uko numvaga ijwi rya Mr. Vensa nahitaga nibuka rya joro duhura bwa mbere mu by'ukuri numvaga umubiri wanjye utangiye gucika intege ku buryo n'ibintu yari arimo kwigisha nari nk'ibyitayeho habe na gatoya umva niba ritwe dufaranga urimo uravuga turi gutuma ushaka gukora ibi ngibi kanze n'uguhe ariko reka guhamagara umugore wanjye abo twatangiranye muri episode ya mbere ngira ngo rino jwi muraryibuka neza Brigitte ati mu by'ukuri nahise numva ijwi rya Vensa neza neza mu matwi yanjye numva mu nda hahise hikanga numva mise nshaka kuruka neza neza ubwo mita ndeba gusaba uruhushya gusa nyine mbona nabyo biraza kuhita bituma ambona neza atubwo sinzi rwose nisanze nazamuye akaboko Mr. Vensa ahita ndeba ubwo twararebanye arangije ati yego miss
nuko mita mbona rimwenyuje nahise mubwira ni can I go to the bathroom cyangwa se wanyemerera nkajya mu bwiherero nuko maze Mr. Vincent nawe ati yego rwose genda nta kibazo ahita yongera yimwenyurishwamo Samuel we yahise yindukira randeba nuko nanjye mita mumwenyurira gakiya kugira ngo namwereke ikibazo mfite mita maguruka ndasoka ngeze hanze ndabanza ndahumeka ubwo mita rumva maso yanjye rwose aratose cyane mita mfunga maso amarira atangira kugwa hasi Brigitte ati ubwo umutima nari kuvuga ni mana yanjye koko iyo nza kumenya ko rwose ibi byose bizambaho ntabwo nakabaye narahuye na Samuel ntabwo rwose nakabaye naremeye kumukunda cyangwa se ngombe narakoze kari akazi ko kwigurisha mbere hose nagwe imyango muri koridoro ngenyine ubwo managura amarira yanjye ndiruhutsa mita nsubira muri class Brigitte ati ubwo kongera kubona Mr. Vincent rwose numvisha amaraso yanjye atangiye kwihuta mu mubiri numva rwose nangiye gutitira ubwo baburanyica neza neza aho nari nicaye impande ya Samuel atubwo natangiye kwikomeza nibwira ko rwose nta kintu kiraza kuba mu mutima ni ahari nabwa nyibuka harereka niturize ubwo nahumekaga gakeya nkongera nkiruhutsa ako kanya Samu ahita amaza ati ariko umeze neza babe ubwo nanye ni meze neza nukuri mita mwenyura kubw'amahirwe karasi yararangiye numva mise nduhuka nuko mita nihutisha Samuel ni mbabara nukuri upakire vuba vuba makayi yawe pi mbabarira nukuri vayo nukuri dutahe mbabara nukuri uze dutahe rwose ndimo ndihuta hari ibintu ngiye kwita njya gukora byihutirwa cyane ubwo Sama kibona ahita abona ko nacanganye kiwaranje ati okay okay nari binari bireka nzengire vuba ahita nsubiza gake gake nawe maze ahita apakira makayi ye ubwo ndebye neza mita mbona Mr. Vincent ari kunyitegereza mu mutima ati mana we ubwo karasi rwose yari itangiye no kugenda ishiramo abanyeshuri nuko ni gira vuba vuba Sama gira vuba vuba mbabarira nukuri ndimo ndumva natinze pe nuko Samu nakomeza gupakira makayi ye ahita ambwira ati hangane nukuri ndimo ndagira vuba ubwo maze ahita akura muri nete ze gake ahita zibika muri kaga kesi kazo Brigitte tugana rongiye ndeba imbere gatoya mita mbona Mr. Vincent arimo kuza dusanga mu mutima ni mana we birarangiye agiye kundaburiza imbere ya Samuel iyo butaka rwose bwari kwita bumbere inshuti muri ako kanya nari kwita mubwira bukasama nkahita mbuhungiramo ahari numvaga aricyo kintu cyari kwita kimara icyo kibazo nari mfite muri ako kanya ubwo mbere yuko Samuel asoza gupakira bage ye Mr. Vincent yahise atugeraho arangije ati nyagasani we uzi ibyakurikiyeho guys munyihanganire kubaha iminota mikeya nukuri grip imeze nabi ngira ngo muri kubyumva pe gusa nyine ejo nimba meze neza nzabongeza iminota yanyu rwose kandi mu nsengere nyagasani rwose yigaragaze murabizi ko mbakunda cyane reka tubonane muri episode ya 8 ndakeka nzaba meze neza gusa noneho hagiye gushya pe hagiye gushya inkuru yashyushye bya hatari nizere yuko amaze ukanda subscribe rero kuri no channel ndetse kandi niwibagirwe no kugenda ukanze kuri like kuri yo buto ya like aho ngaho kugikumwe nizere yuko kandi byibuza wayiha umuntu umwe wenyine umuntu umwe wenyine arabahagije ndabakunda cyane nitwa Rufa Sam reka tubonane muri episode ya 8 make sure you subscribe